njye ntegama modoka ko ntegama mwifubitse n'ibibiri byanjye bimbi aho wakeneye nawe urifuza bibiri ntabwo nifuza ko yareka nguhe senkisi sisa uzajya nuca imisagara rekara n'uyu mugore ari kureka reka nkajyane uzansabire mu rugo nkabwo neza ntana warakinda najyana nakomeza cyagiye uri kuzunguza none ndabona twahuriye ahangaha nshabyihorere nashatse umugabo mubi amaze kuna mbona udufaranga nishingira akantu uzi mu byambayeho sha ariko mama narakubwiraga mwana wabyihorere ntago uzi uwo nashatse murangiwe na rya shyane ry'umugore ngo ni mama wanjye rwarwa rwariya za nyacyonga ruriya nyine uguze ibintu yankoreye ako kagabo yandangiye yitwaga narizanye mva araza aranyashoshya yakuzaniye ikizi sheri ceceka yari afite amafaranga ubwo se mbabwira aho yaturutse sinkamenye ko yafashe kredi yewe we nanjye ngiyeho ndamukunda muha umutima wanjye wose muhisha ko mfite n'abana njye buriya mfite abana nari narasize mu cyaro ja marinari shana barabimbwije nakoraga kubyemera yewe buriya nabaye umusitari koko n'amakuru yanjye warayamenye shacyo koza wihangiye umurimo nakenda wampaye ndabona ari keza kajyanye n'iyi kanzu yanjye none se shana nahamagawe n'umuntu wo muri ribu ngo sinzi iperereza barimo ariko ka kagabo ngo ni narizanye kambere ya kabwa twaragoye nge na mama nge mama yaracuruzaga afite iduka wa mubyeyi we haza abajura baramwiba cyangwa n'ibirara wari uziranye nabo dore ko abana b'ubu namwe ntazi ibyo muba murimo mama nge hari ubwo nziranye n'ibirara ese ko numvishije ngo warabyaye ubundi wabyaranye nande muko nabyaranye n'umuhungu uwo muhungu wabwirwa n'iki ko ari we ko atari we wagiye agatanga amakuru yanyu bakabiba ubusa aragufasha se uwo muhungu se ko yagiye ku rugamba agapfa yarazutse atuzanira ibiraro ariko ushaka mbabwire muri abo gusengerwa buriya yaje no gupfa reka mbabwire tureke ibindi byose ubundi ni igishyitsi cyakuzanye hano ufite ibibazo nk'ibyanjye cyangwa waje gutapuriza hano ntampuriza hano urabona ari ahantu ndumva ufite amagambo menshi cyane uvuga njyana mama ufite ibibazo ufite ibibazo ushaka umva ntimukagende muri ati ibibazo byanyu buri muntu aba afite ibibazo nange nutse muri ribu nkora mu kigo gishinzwe iperereza ni mwebwe mwaduhamagaye noneho ikiza twatangira kwibwirana nutswe niyo gisubizo nutse mu kigo gifasha abantu bari kumwe n'ibibazo kigakemuka mana we cyo koza murakoze pe none se ibibazo byacu mwabibwiwe n'abandi tumaze iminsi twumva abantu nyine bo muri kano karere babivuga hari abantu bacuruza abana hari abanyurumogi harimo indaya ibintu nk'ibyo birenze cyane nanjye nitwa muhoza fidawusi mama nose wawe ari kanakuze nose yata sista wanjye wowe se wawe kwita nitwa umuruta sate berizi ni mama wanjye byiza nishimiye kubamenya ubwo bibaye byiza mwayakiranye icyara tukaganira tuje wakwicara muyobozi none ikibazo twa tumanye iminsi ku cyicaro cyacu ni ikibazo cy'umugabo bita narizanye mwamumuziho muyobozi narize ntago muzi uyu mama narizanye niwe wagufashe ku ngufu yigo wundi wari wambaye umupira w'umutuku niwe wita narizanye ikibazo kimwe mu mukobwa mushiki wanjye reka ajye avuga umwe umwe kugira ngo ibintu bigende neza wamenye gute ko yitwa narizanye wasanga uyu mwana wari kari kuza numvishije ese ko njya numva mu mudugudu wacu bamuvuga ariko hari umukobwa afite numero waba ukomenekana nawe ukuntu ndamufite rwose nahamagara akabaha amakuru ye ubwo neza uzi ikintu cyiza twagenderaho nk'umuhamagariye uwo mukobwa akaza hano vuba bidatinze tukamubaza ikintu akora hano uwo mugabo n'aho bahurira narizanye niwe wari umugabo wawe yesu we ukaba wari uri guseka mama ngo bamufashe ku ngufu utangaye se nawe mwararyamanye yafashe mama ku ngufu mbireba sinaryamanye narizanye narizanye rwaye mwana we ntumbwire ko njya narizanye rwaye si ntawe halo uyu nasanga yarangiye sha uko ntarindi i Nyamirambo wahansanga umva harimo akantu umva bikaze
uzintu byambayeho narimvuye kwicururiza nafite akabotike nyine kari aho nganyire nishingiye maze kujya mu rugo naranaryama hari nka sambiri numva hari sambiri n'iminota numva abantu barakomanze rero kuba afite umwana n'uwananiye Belize ngira ngo ni wuta nafunguye bahise banyinjirana bafatiraho icyuma na pistoli n'umwana wawe nawe yari ari ubwo nasohotse nambaye akantu nyine mu mabere cyangwa njye gufunga umukobwa ndangije bahise bamunimbaho amafaranga nacuruze ngo yose ndavuga ati nayo mfite ndangije uwo muhungu bari babiri uwe nibukamo ni muremure w'igikara niwe narizanye wa mukobwa urabo ese siwe dufatanye akazi muri abo ngo nababwira nawe yaje gufata ku ngufu yamaze kumufata udufaranga nari ifite munsi y'amadora baramutwara wafashe amafaranga yahise agenda ibintu byambayeho uwo muhungu muremure yaramfashe aransambanya ngo nasanze amuriho n'icyo umwana wawe yakoze hanyuma wa mukobwa mama mwihangane mwihangane ibyo turabikemura turabikemura vuba ntabwo biri bugende mama ni wa undi muremure ufite ububoko burebure uwo muhungu mukani wo murimo wo gucuruza abana n'abandi ushahana cyane icyakora genzi cyakora ntago maze ariko namuhamagara kugira ngo nanjye mushyikirize abashinzwe umutekano n'ubuyobozi kuko birambabaje birakubabaje ni gute yifata umuntu w'umubyeyi akamufata ku ngufu urabona bisa nk'ibikubabaje nkanjye mama ukeneye ubutabera bukakurenga ariko ikintu kimwe mbona si ugafata ku ngufu no kwicara kuko nimba gufite uri umukozi we mukorana ibyo yakoreye yakeneye kukubaza ahubwo ukabimukorera muyobozi rero rwose uwo muntu uyu mukobwa wageze ahari kuko nagiye kuri rivu barambwira ngo nateze gutanga ikirego ariko nyuma y'amezi atatu bamubwira agiye kwipimisha ngo ndabona ko yarangije agakoko gatera sida ubwo ntabwo amezi atatu aragira ngo subire virusi itera sida rero uwo muri icyo kibazo cyakemutse uwo mugabo uramuhamagara wowe ndi bugerageze muhamagare nta kibazo uragerageza iki se wamuhamagaye none ntabyo kugerageza turashaka kumubona tugakemura ibibazo biri muri uno murenge wanyu umuyobozi ntagukemura kubera ko ari umunyabyaha babiziranye babiziranye ko bacuzanye abantu ngenda muhamagare ngira ngo urarizwe afite ku ngufu ese ko bamubwiye ko ni narizanya rwa sida ntibigire ikibazo bigutera none se ngiye ko mba ndimuka sida n'akazi kanjye wayanduye kera ntacyo mutwe barafatanyije ngiye gifite n'ikintu birambwiye kuko n'akazi kanjye nonsi atabarapfushe nimba njye mu kazi kanjye ngo mbakore akazi kanjye nk'uko mbishinzwe nimpa uri nimpa gufata ku ngufu gute kandi ngiye mucuruza abana batoya nigute zo gufata ese wowe mwamenyanye gute ngo umucuruze yazanze ku muhanda ariko muzi ko icyaha cyo gucuruza abana ari icyaha wa muhanda we twagiye gutega narizanye uyu nguyu yaramuguze umukobwa wasigaye anatega nawe nicyo wakora birumvikana ko natega mubyeyi wabyiwe mama kambwiye ikintu kimwe wowe ratuka mu bazi ikintu kimwe abo bana mazi imyaka imwe bacuruza akaba njyewe nama twikishe pine kuko ndumva twarahuye ku munsi wa mbere nacamo imyaka nta bintu bijyanye n'ubujura mukora se oya twebwe ducuruza abana yewe muyobo ntaguce mu ijambo numvishije ngo narizanye ngo none ngo yarakize birenze nuko twamenye yego yarakize sida yagura ubu nanjye nari mfite gahunda yo kumwikurura kuko njye narakenye nari nsigaye ncuruza utunyanya ibyo kosa ntuzigeye rikora oya ahubwo nzarikora ngira ngo mukurure aze mukugeze ariko nanone mbere yo kugira ngo umukurure nibwo agomba kubanza akamuhamagara ariko muyo bari agaterekereza nari mayinite se wafite telefone uyu mukobwa nari n'umuntu wamundagiye turamenyeranye turakururana mwikunisha muhishuti tubishuti nawe mu gihe kuko twariranwe turamaze kumenya iwabo neza uyu mukobwa aza ahantu narizanye aba aho erega n'umugore we niwe yinjiye nyuma yo kunta yasanzuye
wese ko yamajije kukwanduza yari mu mfata ugo mushaka na kintu ndi bube kuziba aho nga usuko narizanye buri yakana je mu rwere gaho nabimenyesha mu cyango yanyanza kuko mfite abantu nabi dufite tabyo murabiba kuri ya washa ariko buryo umuntu ayimwipeza ishije yawe na ishijuri nako nga gufata mu nyane mfite ubu nako tuvuga ko tugufata ni mu rwere neza ndamwa bakagira ngo tsahana niba gutwara neza suri hejuru yamategeko je nago yinjinja gutwara neza je nago gutwara nabi karuka namunyereka karabona gasagacya gafite imisatsi igera kugitsi kugitelefone nakuye bibirashira wayikuye mariko wahasize ubuzima ibindi buri mavuga ngo je nimaje mu kazi ngo mbangomba kwinjira mu kazi ese ubwiye telefone yawe ubaye yarayiguhaye ikikubita asikameneka wararwaye sida yaguriye ngiye niyo niyo narizanya yarafite tunabantu ubu nana yigumana nka kwemeza fata nta bintu byabashirikanye wanci Umukobwa agenda narizanya azajyana nari impfa. Ino tariki turiho nuno munsi. Nago yemereye kuba mu maboko y'iki. Iyi mugende mu mufunge. Iyi rabya ko ndi mu muhamagaje. Ubone ko utamuhamagaje. Ubundi kugira ngo twemeye neza ko mutanakorana. Wakabaye wa mama igaye. Kare kare. Yagira muhamagaje. Kugeza ku muhamagara mwavuze iyo bo mufunga kugira ngo azakugeze. Se hari uwakwatse te. Yakabaye wa mama ko muhamagaje. Muhamagaje. Ubu tuvugana bitarenze amasegonda. Nashaka batanya. Nakoga gasuzugura wenda itiku. Nashaka batanya. Amasegonda. Uyenda bigenze mu mbaga. Ubyageze mu mategeko ugiye kwikiranwa n'abantu muri make